naje kuza kumva ko byahereye muri kibazo bakavuga ati aho hano muri kibayi koko uwo muryango n'abantu basa natwe n'abazungu ntabwo twabyemeraga twavuga ati umuntu akaza akaguha amafaranga na sogokuru atarigeze yatunga nta n'ahantu wigeze uyumva mu mutima ngo uyifuze Muri kibaye tugenda tubona nk'abantu bavandimwe twagiye tubana turatuke twabaraye duhanye rwose kandi nta riri bayaguhana urukundo bakugira inama inama ukazumva n'ubu byaradufashije natwe harimo uburyo ubuzima twari turiho bubi bwa buzima bubi ubu twabuvuyemo igisubizo twarakibonye ba abantu nabo rero batugira inama turayumva tumaze kuyumva turayikurikiza amafaranga barayaduha Hadeni nta kuguza ngo uzabungukira nta n'uzakurwanya avuga ngo yarakugurije ngejo ngo n'umwa nawe ngazashyira bayaguha bagufasha mu bukene mu kibazo ufite cy'ubukene kandi baragira ngo badukure mu bwingunge bw'ubukene ati rwose icyo kintu mwagishimwa namwe bizabageraho bukiye bwaho inama irabara batubwiye ati natwe bazazina ntabwo twabyemera Kwa wanini baza kati tuzabona uwo muntu utanga ayo mafaranga